Kwirwa
Njyewe umuntu mbonye uwo wese avuga ngo mbiye umugore mwiza. Ese ubundi ndi umugore mubi? Ndi umugore mubi ra? Ubundi ko nduzi. Meze neza kurusha uko njya kubona ra. Meze neza se urabireba ngo bigire icyo bikungura. Ko mbona nambaye na gucya basi byibura ngo ugire ikintu utekereza mu mutwe wawe. Cyageze gute none. Ariko uko njya gucya kubizi ko nta kintu ukora. Yagira gusa ntagerageza uburyo ki ngucya nkarabye imodoka njya gute nkizunguza hirya no hino nkagira ku bigenda nyine kugira ngo bigende neza. Kumva ibintu kumva neza neza. Ingufu uri nufunguzo bigura neza igufungura neza ni no gufunga neza. Umva ko ntakibazo cyo gihari. Kibanye nkunda umutima wanjye. Wakumva uri kubivuga gira ngo hari ndakubaza dore kubonana ku itariki zinga. Uherwa kundongora n'umunsi ibiri rimwe. Amezi ntabaye angahe warangiza ndakubaza njyewe niba ndivaze sure bareka nkubwire. Uyu munsi wari utagira ikintu kwa ntabwindanye. Nawe nkene kuzajya ngenda ameze nkaho nagira umugabo. Amavuta si ubuto bwiza rwose ndakuzanye nyine kugira ngo ushishe. Ushobora kuzi yuko umugore ari ukurya gusa. Eh? Ushobora kuzi iwacu nararyaga urumva neza nararyamaga nari mfite byinshi mbona iwacu na n'uwibiza kumwira ibyo ngenda nanyina kukurega pe nukuri munsi nirirenga ndagenda njye kukurega we ntabwo ushoboye kuzajya nyine mu mbabara buri munsi we ndabirambiwe reka nkubwire nta kintu kimwe nabuze muri urugo rwanjye sibyo ndarya ndanywa ariko ntabwo ndongora kandi icyo kintu cyazanye hano ntacyo ukora njye niyo mpamvu ndabihaze uragira umuntu ntungure nte ako umukazanye umunyabungu uragira ngo niba utabikoze njye ndava muri uru rugo ngende kandi ndakubwiza ukuri ntabwo nkeneye kuzajya nirirwa ndira ntahagaze amarira buri munsi ntekereza ntabwo niyo warya niyo wanywa utarongorwa uko waba ubayeho kose none ubwo ntacyo nkora nta n'icyo umaze noneho ibyo nkora byose ni ubusuko ni ubusa kuko niba uzi neza yuko uva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere nta kintu kimubwiye undi ukongera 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 ukwezi ugashira amezi abiri agashira ntabwo ndi ivaze muri uru rugo ntabwo ndi ururabyo rwiza ni umugore ukwiriye guhabwa inshingano ziwe niba uzi ko inshingano utazishoboye nzere ntabwo nshoboye gukomeza kubona ubuzima ndajya kukurega pe akamwereka ntabwo ugomba kundeba oya njye ntabwo mbishoboye pe nubwo narihanganye ntabwo nagize ntarambiwe pe ufite umugabo ushoboye kandi unarwanya muri ibyo ngibyo njye mbona nkora imyitozo muri imyitozo ntukandeba imyitozo ngerageje wowe ukomeje kuyimbwira ndabihaze pe reka nkubwire umutima wanjye ugiye kuzabonerwa mu misoro imisoro mfite umugabo mfite umugabo wirirwa nkubona wima wibarasa mu ipantaro mu ishati ugaragaza ko uri umugabo ntacyo ushoboye ariko urabizi akuntu ukazamuka ntushaka kurusha umugabo rero urakara mwese gituza gitona ntuze wowe igihe cyose wanurisha kandi aho ushaka uranurisha nta kintu kimwe ngenda nubona nabyemera ngiye kujya gukorera garuka no kutubivuga n'igira vuba